Nzu koko mama iribagiye, Rusi aramutse apfiriye muri iyi nzu, ndakubwiza ukuri kw'Imana ihoraho, sinshobora kubabarira uyu muryango, sinshobora kubabarira nubwo harimo data, nubwo hari, sinshobora kubabarira. Ushobora kubababarira, ntushobora kuba byihorere. Amaraso ni amaraso. Wageraho ukabyibagirwa. Ngewe Imana imbabarire rwose ukuntu uriya muryango wamfashije, ukuntu kamarade na Emile bamfashije. Imana imfashe umugore wa kamarade ntagire ikibazo ahura nacyo. Ntacyo ashobora guhura nacyo, ntacyo, kuko Nanjye Rega nabo narahangayitse. ntibabitinyuka. Ariko uko uzi inkono uriya mugore yakubiswe, ntabwo uzi ko nta kintu ari kubasha kurya, yarya ati ntitwabuze ukuntu Nicyo twabuze kibazo. ukuntu tumuha icyo kurya. Nicyo kibazo. Ariko reba iminsi amazemo hariya hantu, shyira mu gaciro nawe utekereze, umwana w'umukobwa ari aho, nta kintu abasha kurya, ntabasha kugira n'utuzi two kunywa abona, ahubwo icyo arya ni inkoni gusa. Ariko aba bantu nimba bagira umutima, Njye baramukubita, nimba baremye mu ki, baramukubita simbizi. Agahinda kakanyica. Nakwibuka ukuntu bari abana bamfashije, nakwibuka ukuntu bambaye hafi, Mana yanjye, nabuze ikintu nkora. Reka nongeye nkubwire, ibi bintu niba bidakemutse, njye ndahamagara inzego zishinzwe umutekano, mvuge ko ibintu nubwo muri mukumbuza ngo ibi bintu ngo tube tubyihoreye, njyewe ndahamagara inzego z'umutekano. Mama iribagiye, icyo ari cyo cyose cyashaka cyakorwa kugira ngo Rusi abone ubutabera, ave hari ahantu. Ubu urambwira afite ubuzima? Muri se twazihamagaye, twaba twahamagaye inzego z'umutekano, twakora igihe uzi ko turi n'ibigoryi. None se Ibintu birimo ntabwo n'ubugoryi. Tujye dutekereza nanone kabiri, iyo duhamagaye inzego z'umutekano birarangira gute? Erega ikibazo afite n'ubundi wumva ni avoka yaje mu bintu nk'ibi ngibi, biranagaragara ko wagira ngo nawe yari yaje yijanditse Nicyo mu bintu kibazo. atazi ibyo ari byo. Nicyo kibazo. Sawa. Waje. Umugore wawe agiye gupfa, kamara. Wameze neza, abaye bakisubiza, umeze neza? Umugore wa kamarade agiye gupfa, umugore wa kamarade agiye gupfa. Kamarade, umugore wawe wamutwaye, wagize. Ntabwo abasha kurya, hari icyumba bamufungiyemo hariya, ntabwo tubona ukuntu tumuha amazi, ntabwo tubona uko tumuha ibyo kurya, imfunguzo twarazibuze ahantu bazijugunye. Kamara, kamara. Bakunzi b'inzira y'umusanda bashuje wo muri hose, maje kubona ko Kamarade ndetse na Emile bamaze kugera ahangaha kwa Rugemwe. Ese noneho bigiye kuba byagira bite? Bagiye kuba bakora iki kwa ngaha? Mugiye kubona ko ibintu bigiye kurya ndetse ari benshi irangiye mufite amatsiko, ndetse ari benshi irangiye muri kose ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa mugiye kubona ko Kamarade ndetse na Emile bagiye kuba bakora gake, ndetse bagiye kuba batungurana cyane. Ese noneho Rugemwe ari bwaze kuba yabigenza gute? Ko navuga ko na Rugemwe nawe ibyo bigiye kuba byamuragira, ko navuga ko Rugemwe nawe ibyo bigiye kuba byanyeretse Rugemwe akamubayeho. Ese noneho Rugemwe ari bwaze kuba yakurikira, Rugemwe ari bwaze kuba yahungiye cyane yuko mubonye ko, cyane yuko mumajije kubona ko Kamarade ndetse na Emile bari bafite umujinya, ndetse bari barakaye bavuga ati umugore wanjye ari he? Cyane yuko mumajije kubona ko ahangaha na mama Iragiza ahita avuga ati mujye gutabara umugore wanjye kuko umugore wawe arapfuye, umugore we bagiye kuba bamwica. Ese noneho bigiye kugenda gute kankana? Noneho ibintu bigiye kurya, noneho ko Rugemwe nawe ibyo bigiye kuba byarangira, ko Rugemwe ibyo yigize bigiye kuba noneho agiye kuba yapfukama agasaba imbabazi. Ndabizi ko nawe ufite amatsiko kandi nawe ukomeje kwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa ngiye kuba nakumara amatsiko kandi ngiye kuba nakubwira agashya kabashije kuba kagaragara muri ino filimi nzira umusoro ubwo yari gukinwa nyiboneka. Nta kindi kintu usabwa usibye gutera agatebe, ubundi ugakanda kuri subscribe, ubundi ukajya no muri comment ukabasha kuba waduha igitekerezo cyangwa ukatubwira uko ubyumva, kugira ngo aha dukomeze kugenda tugana kandi dukomeze kugenda turebera hamwe ibihanga bigiye kuba byakurikiraho byose. Niba ufite amatsiko kandi ukaba ukomeje kugenda wibaza ukuntu bigiye kuba byagenda, nyaboneka rero nta kindi kintu usabwa usibye kwicara, ubundi ugatega amatwi, ubundi nkakubwira ibyabashije kuba byakurikiraho byose. Niba koko aho wifuze ko Isimbi yakongera kubona umwana, niba koko wizeye yuko Imana izatuma Isimbi yongera kuba yabona umwana, jya muri comment wandikemo amen, amen, kugira ngo twereke ko wizeye Imana kandi wizeye yuko Imana izatuma Isimbi yongera kuba yabona umwana. Cyane ko mwabonye ko Isimbi yasenze avuga ati Mana jya uzandindire umwana. Ese noneho bigiye kuba byagiye bite? Ko na Isimbi nawe mwabonye ko Isimbi dore ko mwabonye ko Isimbi nawe ari kurira ubudahora, noneho biraza kuba byagenda bite? Ese Isimbi ari bwaze kuba yabona umwana we? Nawe amatsiko ni menshi kandi nawe uri kubaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa ugiye kubona ko ahangaha ibintu bigiye kuba byabyo, kandi ugiye kubona ko ibyo bishingwa maze igihe kirekire mufite amatsiko, ndetse ibyo bishingwa maze igihe kirekire mushaka kugira mubone aha mugiye gutangira kubona, kandi mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane. Nyamuneka rero nta kindi kintu usabwa usibye gukanda kuri subscribe, ubundi nanjye nkaza nkakubwira ibyo wabashije kuba byakurikira byose. Njye mugiye kubana, ushatse wanyita Tiki Breze ngo ayikaze. Ugiye kuba twaganira kuri ino filime zirimo tureba hamwe ibyabashije kuba byakurikira byose, ndetse ambasha no kuba nabwira agashyanga aho bita Emile ndetse na Kamade babashije kuba bakorera ahangaha kwa Rugemwa, dore ko bigiye guhinduka intambara, ndetse bigiye guhinduka imigwano ikomeye cyane. Se noneho bigiye kuba byagenda bite kanga? Ibintu bigiye kurya, noneho ko mugiye kubona yuko ahangaha umugore wa Kamade nawe agiye kuba yatabagwa, noneho agiye kuba yacika ahangaha kwa Rugemwa. Cyane ko nubwo agiye kuva ahangaha kwa Rugemwa, muzi neza yuko azi amabanga menshi ya Rugemwa, ndetse azi ibintu byinshi bya Rugemwa, ndetse Rugemwa yagiye amubwira amabanga ye, ndetse Rugemwa yagiye. Yagiye amubwira n'ibidega yagiye akora, ku buryo uno mugore wa Kamade ashobora, afite ubushobozi bwo kuba yashyira Rugemwe ndetse afite ubushobozi bwo kuba yajya mu rukiko, undi agatanga ibimenyetso byose bifatika, ubundi Rugemwe bakaza bajya kumufunga. Ese noneho bigiye kugenda gute, ko navuga ko na Rugemwe nawe agiye kubona ko umugore wa Kamade agiye kumucika, nawe agahita ashaka uko ahunga kugira ngo polisi itaza kuba yamukurikirana, cyane yuko polisi yahita itangira kumuhiga, ndetse n'umugore wa Kamade leta ajya gutanga ikirego, ndetse yahita ajya gutanga ibimenyetso byose afite bishinja Rugemwe yuko yishe abantu, ndetse Rugemwe ari n'umugome. Ese noneho biraza kugenda gute kanga noneho ibintu bigiye kurya ibyo bishe mwe mumaze igihe kirekire mushaka kugira ngo mubone, ndetse ibyo bishe mwe mumaze igihe kirekire mutegereje, muvuga ati bizagaragara mu gihe ino filime tuzayizarangira ryari? Ese Rugemwe ibyo bizarangira gute? Se Rugemwe azafungwa? Byose ko navuga ko mugiye gutangira kubona, ndetse uduce tugiye kuza ari uburyo, ndetse tugiye kuza ari umuriro, ndetse ari byo benshi mwifuza, ndetse ari byo benshi mumaze igihe kirekire musengera, ndetse ari byo benshi mumaze igihe kirekire muri kureba ino filime mutegereje. Gusa mugiye kubona ko no ahangaha ibintu bigiye kuba byajya, mwaje no kubona ko Isimbi nayo ibintu bitoroshye, mwabashije kubona ko Isimbi ubuzima bumeze nabi, ndetse Isimbi ari gutabaza, Isimbi ari kurira amarira yamubanye amarira, ndetse Isimbi akomeje kugenda yishinja icyaha, avuga ati ibi byose byabaye ni njyewe wabiteye, kuko iyo nemera gutanga umwana ubu ngubu ntabwo ibi byose biba byarabaye, ndetse umwana wanjye ntabwo aba yarabuze. Gusa muri kubona ko anga Isimbi amarira yamubanye menshi, ndetse muri kubona ko Isimbi agahinda kamwishe, ndetse ari kubaza ukuntu azongera kubona umwana wese. Noneho bigiye kugenda gute, ko Isimbi avuze ati ibyo wansabye byose nabyemeye, ndetse nemeye kuba naryamana nawe, ariko ukabasha kuba wampa umwana wanjye? Ese noneho shitani yaba afite umwana w'Isimbi cyangwa yaba ari kumubeshya? Ese nawe wumva yuko uri kumva Isimbi akwiye kuba yaryamana n'uyu mugabo ngo ni shitani? Nujya muri comment tubwire uko ubyumva, kugira ngo twike ko nawe wifuza yuko Isimbi yongera kubona umwana we, kuko Isimbi aramutse gutya agakora ikosa akaryamana n'uyu mugabo ngo ni shitani, ushobora gusanga Isimbi agize gutya akandura nk'ibigwara, ugasanga bamwanduje nk'ibigwara nka sida cyangwa nk'ibindi bigwara, ugasanga cyangwa bamuteye n'indeda, kandi ugasanga na shitani n'umwana we ntago amufite, cyane ko mwumvishe ko shitani yavuze ati anjyewe ncuruza abana b'impinja. Ngira mwumvishe ko yigeze kubibwira Rugema, ubwo Rugema amubwiraga ati ngiye kuba naguha akazi ako kugira umuntu unyicira. Gusa wumvishe ko ahangaha shitani yamuhakaniye, akamubwira ati njye nsigaye nifitiye akazi kampemba amafaranga menshi, kandi nsigaye nifitiye akazi ko kuba nakora human trafficking, ayo gucuruza abantu batuye ab'impinja. Rero ushobora gusanga n'umwana wa Isimbi atakiri ahangaha, baramugurishije. Ese noneho bigiye kugenda bite kanga ibintu bigiye kuba byaryoha, ko Isimbi nawe agiye kuba yagira gutyo, ubundi akajya kuri polisi akajya gutanga ikirego? Noneho biraza kuba byagenda bite kanga ibintu bigiye kuryoha, noneho kuri ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane, ndetse ibyo benshi mumaze igihe kirekire mushaka mugiye kubibona, ndetse mugiye kubona ko agace kagiye kuza ari uburyo, ndetse kagiye kuza ari umuriro, ndetse kagiye kuza ari uburyohe. Gusa nyamuneka niba babwiye ati ni uburyohe, mujye mumenya ko ari uburyohe, ndetse mujye mumenya ko ari ibintu bidasanzwe mugiye kubibona, ndetse mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yakurikiza ku rundi rwego. Abiteguye guseka museke, abiteguye kurira murire, kuko mugiye kubona ko ibintu bigiye kuryoha, ndetse mugiye kubona ko ahangaha ibyo benshi mwe maze igihe kirekire muvuga ati "Ese bizagaragaramo ryari?" Ndabisubiramo kugira ngo maze ubyumve neza ko ino filime yacu igiye kuryoha. Nta kindi kintu usabwa usibye kuyikurikirana, ubundi ukareba episode neza akantu ku kandi, ndetse utanihutisha kugira ngo ubashe kuba wasobanukirwa, kuko muri kubona ko ahangaha Rugengo bamuhagurukiye, kandi uri kubona ko ahangaha bita Fabiola ndetse n'uyu mugore ntabashije kumenya neza ngo ninde. Mwamajije kubona ko yabwiye Fabiola ati tugomba kuba twakwereka Rugengo, tukamuha isomo rikomeye cyane, ndetse tukabasha kuba twamwereka yuko umuryango yashatsemo ari umuryango utoroshye. Se noneho bagiye kuba bakora icyo Rugengo? Twamajije kumva ko uno mugore yavuze ati ibintu byawe byose ndabizi, ndetse amabanga yawe yose ndayazi, ndetse mfite n'impapuro nyinshi cyane, ashobora kuba nagushyira hasi mu masegonda makeya cyane. Se noneho Rugengo ari bwaze kuba yakora icyo? Rugengo ari bwaze kuba yabigenza gute, ko navuga ko Rugemwa nawe agiye kuba yata umutwe, ndetse bigiye kuba byamucanga, dore ko Rugemwa mwamajije kubona ko yari ari gupanga kuba yakwica n'umugore wa Kamarade, yari ari gupanga kuba yajya kumwica, ndetse mwe mwumvise ko yapanze kujya kumwica iri joro. Gusa navuga ko Imana ikoze ibisa nk'ibitangaza, Kamarade ndetse n'ibyo bakaba baje kuba bamutabara. Ese bari bwase kuba bamukura ahangaha mu cyane ko twamaze kumva ko Rugemwa yatangiye gutira imbunda? Ese areba yaratije imbunda Rugemwa, ku buryo Rugemwa yaba abitse imbunda, ku buryo ashobora no kuba yarasa Kamarade cyangwa akarasa Emile? Gusa ibyo byose ndetse n'ibindi byinshi bakomeje kugenda bibaza, ndetse n'ibyo mwe benshi mwagiye mwandika muri comment muvuga ati se bizagaragaramo ryari, ndagira nkubwire ko muri episode zigiye kuza, ndetse nguhe n'icyizere nkubwire ko ino filime igiye kuba yakwerekeza ku musozi, ndetse igiye kuba yagira iryoshye cyane cyane ko mwamaze kubona ko ahangaho bita Cyusa nawe akomeje kugenda asesa abantu benshi, ndetse Cyusa nubwo ari kugenda akora ibikosa, gusa uyu munsi benshi mwasetse, kandi ndakeka nawe uri kuwunyumva ubu ngubu ukimara kubona ibintu Cyusa ari gukora, ari kugenda aca imbere yari bageze nkaho batari kumureba. Ngira ngo ubonye ko ahangaha ubu bita Cyusa yarasekeje cyane, ku buryo nawe ndimo ndabyibuka nkagenda nseka bitewe n'uburyo Cyusa yagenda aca imbere yari bagize, agenda yomboka nkaho kandi atazi yuko Iribagiza ari kumureba, cyane ko ahangaha Iribagiza arimo aramureba neza gatanu ku kandi, arimo aramwitegereza ibintu ari gukora, ku buryo ngiye abaye ari ngiye ndi Iribagiza nakabaye nanasetse cyane, avuga ati Cyusa ibintu urimo ni ibiki? Acyaze Iribagiza aza no kwihangana. Nawe abaye ari wowe ukabona umuntu azikuriye impumyi, kandi ureba ukabona ari kuza yomboka, kugira ngo ugire ngo yari yatashye kandi avuye kurara hanze aje bwije, rero akaza yomboka kugira ngo ugire ngo ntiyari asanzwe ahari, nawe waseka cyane, ndetse byanagusetsa cyane, ndetse bikanagutangaza cyane. Se noneho bigiye. Bigiye kugenda gute? Kandi dukomeje kubona ko Iribagiza amaze kubwira mama ati: "Ubu ngubu nsigaye ndeba, ubu ngubu ntabwo nkiri impumyi, ubu ngubu ndimo ndareba buri kimwe cyose, mba ndi kukireba." Ese noneho bigiye kugenda gute? Kanga noneho ibintu bigiye kurya, noneho kino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane. Mbere ko nkubwira agashya kabashije kuba kabera ahangaha kurya, ndetse mbere yuko nkubwira agashya aho ngo bita Kamadi na Emile babashije kuba bakora ubwo bari bashaka gutabara uno mugabo, uno mugore wabo ngo ni Rusi, ngiye kuba namaza nkwereke filime iri guca ibintu, ndetse nkwereke filime nziza cyane iryoshye nawe ubasha kuba wajya kureba kugira ngo ukomeze kugenda uryoherwa. Abanyarwandakazi, twabazana filimi y'akataraboneka mu Rwanda na B Films, ni banger after banger. Nabi, nizere ko uyu munsi, iyi segonda. Rimwe na rimwe mu buzima urukundo turwizirikaho, ariko bigasa nk'aho turi muri gereza, ni gereza y'urukundo. Burya umutima ntiwatuza amaraso yawe ari kukugambanira. Murumuna w'umuntu arakomeye kandi nawe ari mu bagize urukundo. Ishyari ni ishyano. Fabiola agambaniye mukuru we kubera ishyari. Gabriela atewe icyuma kubera amafaranga. Ese Gabriela araza kurokoka? Basi pole pole, niba atari we, pole, ihangane. Iminsi ni imitindi, agahinda nikica koko. Mukuru wa Fabiola yisanze muri gereza, amaherezo araza kuba yahe? Nabi akomeje guca mu bihe bigoye no gutotezwa na Tania. Kunganiza umukunzi uramufite. Fabiola yirogiye mukuru we amugize ikiragida, none polisi ziramujyanye. Baragukeneye, chéri, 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 chéri. Kubura umwana w'urukundo biha uburenganzira rubanda bwo kuguharabika. Biragoye kuba mu buzima bukennye warahoze uri umukungu. Urukundo runyura mu nzira nyinshi, kugambanirwa no guhemukirwa bikisubiramo. Kurikirana iyi filimi kuri Nabi Films 250, ukore subscribe itazagucika, cyangwa ure muri comment ya mbere twayipininze. Ngayo nguko, ni agafilime keza cyane, ndetse ni agafilime kari guca kuri channel yitwa Napi 250. Geraho nawe ubashe kuba wakanda subscribe, ubundi ubashe kuba wareba episode, cyane yuko episode ya mbere amajije kugira hanze ndetse n'iya kabiri nawe nyarukiro, nawe ubashe kuba wakwihera ijisho, ubundi dukomeze kugenda turyoherwa, ndetse dukomeze kugenda tureba yuko ahangaha ibintu biri kugenda bigera, ndetse dukomeze kugenda tuganira kuri ino filime Inzira y'Umusaraba, cyane yuko muri kubona ko ibintu byakomeje kugenda biryoha, ndetse ibintu byakomeje kugenda bihindura isura, ndetse benshi mufite agahinda muzi yuko umugore wa Kamade bagiye kuba bamwica. Mwajije kubona ko Kamade ndetse na Emile bamaze kugera ahangaha kwa Rugengo, ndetse bagiye kuba batabara. Ese noneho biraza kugenda gute? Biraza kuba batabara babashe kuba bava ahangaha kwa Rugengo amahoro? Dore ko aribyo benshi mufitiye ubwoba, ndetse aribyo benshi muri kuvuga ati: "Imana ifashe Kamade ndetse na Emile Rugengo ntababone." Cyane yuko Rugengo aramutse abafashe mu business, yuko nta bintu by'imikino, ndetse atanabahereza. Cyane yuko muzi Kamarade ndetse na Emile ibintu bakorewe Rugengo, bamukubita bakamumena umutwe, bakenda kuwugira nk'ugihaza. Ngira ngo mwese murabizi ukuntu bakubise Rugengo, ubundi bakamwasamura umutwe. Urumva ko rero aramutse agize gutya akabafatira ahangaha, noneho nta kintu, nta yindi mivugano, ndetse nta no gusaba imbabazi, yahita agira gutya agahita abica, kuko barabanga cyane. Ngira ngo uzi ko Rugemwe ndetse na Fabien ndetse na Nyantambara, ngira ngo murabizi yuko Kamade ndetse na Emile bagiye babakorera, bagiye babagira ibimuga, ndetse nabwo ko umuryango wose wo kwa Rugemwa, yaba Fabien yaba Nyirantambara, bose bamajije gukubitwa na Kamade, ndetse bamajije no kubashyiraho ikimenyetso kibereka yuko nta bintu by'imikino. Nyamuneka ndagira ngo nawe ujye muri comment ushyiremo amashyi, uvuga ati: "Mbahaye amashyi Kamade na Emile, cyo kuza murana akazi, cyo kuza mukwiye no kwa mwakubahwa." Akere ko mumaje kubona ko Iribagiza nawe yavuze ati: "Kamade na Emile ni nk'abamarayika barinzi banjye, kuko Kamarade na Emile bajya bankorera ibitangaza, ndetse mu gihe narabaye impumyi nibo babashe kuba banzanira umuti, ndabasha kuba nawe nk'ubundi nongera kuba nareba." Ubonye ko ahangaha mama Iribagiza nawe yumvishije yishimye, ndetse kumva yuko Kamade na Emile bakomeza kugenda bita ku mwana we, ndetse kuba na mama Iribagiza nawe yari yagize gutya akibuka buri kimwe cyose, ntabwo ko ari Kamade na Emile bakomeje kugenda babigwana, ndetse aribo babashije kuba bakora uko bashoboye, ubundi bakamuha umuti. Ngira ngo ubonye ko Kamade na Emile bakomeje gukora ibitangaza, ndetse bakomeje gukora uko bashoboye kugira ngo Rugemwa bamushyire hasi, ndetse bakomeje gukora uko bashoboye kugira ngo ukuri kose kubashe kuba kwamenyekana, ndetse ibidega byose Rugemwa yakora, ndetse n'ibyaha bya Rugemwa byose. byose bibashe kuba byamenyekana, ubundi Rugema abashe kuba yahanirwa ibyaha byose yakoze, cyane ko navuga ko na Nyirantambara nawe atazi ibintu byinshi bya Rugema ndetse atazi ibidega byinshi bya Rugema. Urumva ko noneho ahangaha navuga ko ibintu bigiye kuba byajya, Rugema azajya mu rukiko, ubundi ukabona ko Rugema zizamwumiraho, ndetse ibigiye kuba kuri Rugema ntabwo wamamara, kandi ndabizi ko bishimiye ko kuba mwashimishwa n'ibintu bagiye kuba byaba kuri Rugema. Ese noneho bigiye kugenda gute? Kanga amaje kubona ko ibintu amaje kubona ko ibintu bikomeje kuba byahindura isura, ndetse n'Urugema nawe nubwo ari kwigira ibi byose, nubwo Rugema ari kugenda yikina ibi byose, nabonye ko nabo bafite ubwoba, ndetse nabo ubwoba bwabaretse, cyane ko umuntu bita Ari nawe ari aho hafi, ndetse Ari nawe yababwiye ati: "Nimuramuka mutampaye amafaranga yanjye," akeneye ko yabahaye iminsi 2 yonyine, akababwira ati: "Iminsi 2 nirangira mutari mwampa amafaranga yanjye, mwese nzabica, kandi nimara kubica nzajya kuri gereza, ubundi nitange, ninshake nzapfire muri gereza, ariko namwe anzi ko umuryango wanyu nawo uri imbere." Ese noneho bigiye kugenda gute? Ko navuga ko ahangaha ibintu bigiye kuba byahindura isura, ko navuga ko ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane, kandi mugiye kubona ko ahangaha Karugemwa agiye kubera ikintu gisa nk'intambara, ndetse navuga ko Kamadi ndetse n'ibiri bagiye kuba batanga isomo rikomeye cyane, ndetse bagiye kuba bakwereka Rugemwa yuko ikipe yakinye nayo itajya ikinirwa, ndetse yagerageje kuba yakora ku mabya y'ingwe. Ibikubaho nawe urabizi, uramutse ugerageje gukora ku mabya y'ingwe urabizi ibyakubaho nawe. Ugiye kubona ko ibyo bigiye kuba kuri Rugemwa. Ese noneho bigiye kugenda gute? Kanga ibintu bigiye kurya noneho ko navuga ko Rugemwa bigiye kumucanga, ko navuga ko Rugemwa kigiye kumurenga, ndetse abenshi muri bwaze kuba mwabyishimiye, ndetse ibyo benshi mwari munategereje kubona Rugemwa babara, ndetse benshi mubona Rugemwa babara, ndabizi ko benshi bijya bibashimisha kubona Rugemwa kubabara. Ndabizi ko ari benshi mwakomye amashyi mukimara kubona Rugemwa bamukubise ku mutwe muzi ngo arapfuye. Ndabizi ko ari benshi byashimishije cyane, bakavuga ati: "Rugemwa wapfuye, Rugemwa y'ubu upfuye." Ngira mwabonye ko na Fabiola wese bamutema akaboko, ubundi bakenda kugasata, urundi bakagira nk'insina yakubiswe n'inkuba. Ese noneho bigiye kugenda gute? Kanga noneho ibintu bigiye kurya, ko mwavuga ko ahangaha ibintu bikomeje kuba byaryoha, ko navuga ko ahangaha kwa Rugemwa naho ibintu bikomeje kuba byahindura isura, no nawe ngira ngo urabibona rega, nubwo aho uba wiraza i Nyanza, ngira ngo uri kubona ko ahangaha ibintu bikomeje kugenda biryoha, ndetse ino filime yacu iri kugenda iryoha cyane, ko ari benshi mwagiye mwandika muri comment muvuga ati: "Ino filime ikomeza kugenda ituryohera cyane, ahubwo mujye mugerageza mwongere iminota, mugire nk'isaha byibuze." Ariko kugira babwire ko abantu mwasabye kuvuga ati tuyigire nk'isaha, iminota tuyongere, ni ibintu bigoye cyane, ndetse n'ibintu navuga ko bitanashoboka gufata video tukayigira isaha, byajya bidutwara iminsi 2 kugira ngo tubashe kuba twayibaha, kandi twiyemeje kugira ngo byibuze buri munsi mutazajya mwicwa n'irungu, buri munsi tujye tugerageza tubatemo episode ikoze neza, ndetse episode imeze neza. Ese noneho bigiye kugenda gute? Kanga ibintu bigiye kurya, ko navuga ko Kamadi ndetse na Emile babashe kuba bagira ngo kwa Rugemwa, kandi mwabonye umujinya wita Kamadi afite, mwabonye umujinya Kamadi afite avuga ati: "Rugemwa, ibintu wakoze byo kugerageza ugashimuta umugore wanjye uzabyishyura." Ese noneho bigiye kugira gute? Kamadi namara kubona yuko umugore we bamukubise, ari bwaze kugira gutya avuga ati: "Kamva ahangaha kwa Rugemwa njyana umugore wanjye," cyangwa Kamarade nawe ari bwaze kugira umujinya ashake kuba yakwihorera? Ese nashaka kwihorera, biri bwaze kuba byamukundira kuba yakwihorera, ubundi akubita Rugemwa, ubundi abashe kuba yamugira, cyangwa ko mwabonye ko Kamadi Sinemere bavuze ati: "Rugemwa ntagakwiye kuba Rugemwa, nta kindi gihano akwiye usibye kuba yapfa." Ese noneho bigiye kugenda gute? Kanga ibintu bigiye kurya, ko navuga ko agace kagiye kuza no ndetse nkubwira ko ugomba kugategereza, ndetse ugomba kugategereza amatsiko menshi, kuko benshi muri bwaze kuba mwatunguwe cyane, kandi ndabizi ko ari benshi musigaye amatsiko, ndetse ari benshi musigaye muvuga ati mwagerageje mukashaka ukuntu muyongera iminota, ko mutwicishije amatsiko, ko tutabonye ibintu Kamadi na Emile bakuri ahangaha kwa Rugemwa. Gusa ndakeka neza ko abantu mwakoze subscribe, ndetse abantu mukomeje kugenda mukana subscribe, ndetse abantu mukomeje kugenda mujya muri comment, ndakeka benshi musobanukiwe, ndetse ndakeka benshi amatsiko yanyu byibuze ngerageje kuba nayagabanyaho, kuko abantu mugira amatsiko menshi, buriya amatsiko ashobora kuba yakwica, amatsiko ashobora kuba yaguhitana, kubera ko amatsiko buriya ni mabi. Ku bantu mujya mugira amatsiko rero menshi, ndagira mbabwire ko mugomba gukanda subscribe kuri ino channel kugira ngo anjye nzanga mbashe kuba namara amatsiko, ndetse mbashe kuba nababwira ibyo babashije kuba byakurikira byose, cyane ko ku bantu mwagiye mubaza muvuga ati: "Ese kubera iki ibintu byabaye muri ino filime z'umusaba?" Akenshi uba ubizi, ndetse iyo ubitubwiye dusanga koko ari byo, ndetse ibyinshi wagiye utubwira yuko Kamadi na Emile bagiye kuza ngaha kwa Rugemwa, twamaze kubona ko bamaze kuza, ndetse n'ibindi byose ugenda utubwira ko umwana w'Isimbi agiye kuba yatwagwa, ko byose twagiye tubibona. Ubundi ubimenya gute? Ubundi kubikuraho? Ubundi uyireberaho iyo filime kugira ngo natwe tujye tubashe kuba twayireba? Gusa nagira mbabwire ko nta handi hantu nyirebera, ahubwo ngiye yiri gukinwa ino filime mba mpibereye live, ndimo ndabireba uburyo bayikinamo, ndetse ni nanjye ufata sound, banyita sound man, ni njyewe ufata ino filime, sound yawe ni njyewe ubasha kuba yayifata kugira ngo amajwi abashe kuba yabageraho ameze neza. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Kanga noneho ibintu bigiye kuryoha, ko mwamajije kubona yuko ahangaha uno musaza, se mwite musaza, mwite murumuna, mwite muramukazi, ko mwamajije kubona ko nawe yarakaye, ko mwamajije kubona ko yavuze ati: "Rugemwa agomba kuba yahabwa isomo, Rugemwa agomba kuba yabona ko umuryango wishatsemo ari umuryango utajya ukinishwa." Ese noneho biraza kuba byagendekera gute Rugemwa, ko Rugemwa kamubaye, ko Rugemwa zigiye kuba zamwakira, ko Rugemwa igihe yabeshye noneho agiye kubona ko ibyo yabeshye bigiye kuba byamugaruka? Noneho bigiye kuba byagenda bite? Cyane ko mwaje kubona ko na Nyirantambara nawe yatangiye kwicuza, ndetse Nyirantambara yatangiye kuvuga ati ibi bintu. Rugemwe yanciyemo, ntangiye kuba nabivamo koko. Rugemwe ibintu yanshyizemo, iyo menya ko Rugemwe azaba gutya simba narashakanye nawe. Se noneho bigiye kugenda gute ko nava ko Nyirantambara atangiye kwicuza, ndetse atangiye kwicuza impamvu yashakanye na Rugemwe, ndetse atangiye kwicuza impamvu ari umugore wa Rugemwa? Bigiye kuba byagenda bite? Se noneho agiye kuba iki? Navuga ko nawe azaba umwe mu bazashinja Rugemwe mu rukiko, nubwo Rugemwe wenda azi yuko Nyirantambara cyangwa Fabiola bazamufasha kuba bamurana, gusa muzabona ko ari nabo bazagira gutya bakamushinja mu rukiko, bakavuga yuko nta Rugemwe ari umugome, ndetse bakavuga yuko Rugemwe nta keza kese. Noneho Rugemwe azakatirwa imyaka ingahe? Nta amatsiko menshi, kandi nawe nicyo kintu ukomeza kugenda wibaza cyane, ko benshi bavuga ati Rugemwe akwiye kuba yapfa, Rugemwe ntabwo akwiye kuba yajyanwa muri gereza. Cyane ko na Kamade na Emile ndetse nabo ariko babyumva, bavuga ati Rugemwe ntukwiye kuba wajyanwa muri gereza, ahubwo ukwiye kuba, cyane yuko usibye Kamade ndetse na Emile, mwabashije kuva ko nabo bageze nawe bavuga ati Rugemwe uri umugome, Rugemwe uri umwicanyi, Rugemwe nta keza kawe, Rugemwe uri inyamaswa, ukwiye kuba wapfa, nta kindi gihano ukwiye. Cyane ko benshi muri kugenda murabibona yuko Rugemwa ari umugome ndetse Rugemwe ari inyamaswa. Mubashe kumva ko Rugemwe ari kuvuga ati uyu mugore wa Kamade ngomba kuba namwica nawe, ndetse ngomba kuba nagira gutya nkamukuramo amaso. Mwumvishe ko yavugaga ibintu bibi cyane, ibintu by'ubugome, ibintu by'ubunyamaswa, ibintu bitabaho. Aragira ngo benshi byagiye binababaza cyane, muravuga ati Rugemwe ubundi uri umuntu, Rugemwe uri inyamaswa mbi cyane. Urumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa imyaka ingamegeza? Nawe ujya muri comment tubwira ati ngende kumva Rugemwa bitewe n'ibintu yagiye akora ndetse n'ibidega bya Rugemwa, andi kumva byibuze Rugemwa akwiye kuba yakatirwa nk'imyaka 5, cyangwa kumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa umwaka umwe, cyangwa ndi kumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa ibyumweru 2, bitewe n'igihano wumva gikwiye Rugemwa. Ushobora kujya muri comment ukatubwira ati ndumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa imyaka ingana gutya, kugira ngo utwereke ko nawe wifuza yuko Rugemwa yakanigwa urumukwiye, kuko Rugemwa nta keza ke, kuko Rugemwa ni umugome. Ngira mwabonye ibintu yakoreye mama Iribagiza, ku buryo na mama Iribagiza na n'uyu munsi ameze nk'uwayifite depression, ndetse mwabonye ko yananze umwana yabyaranye na Rugemwa, ku buryo yabonye umwana wa yabyaranye na Rugemwa abona ari Rugemwa neza neza, akabona amaraso ari kumugenda, amara ya Rugemwa, ku buryo atanakwegera ahantu umwana we Bruno ari, kandi mubizi neza yuko ari umwana we. Cyane ko mwaje kubona ko na Iribagiza niwe bampamagaye mubwira ko musaza we muto yari we Bruno ubu ngubu aho yabaga bamwirukanye. Ese umuntu wamuhamagaye yabaramubwije ukuri cyangwa yabaramubeshye? Cyane ko twamaze kubona ko musaza wa Iribagiza Bruno yabaga kwa Kamarade ndetse na Emile. Urumva rero ntabwo Kamarade na Emile bakora igikosa cyo gufata umwana muto nk'uriya w'imyaka igera kuri 5 ngo bamufate bamwirukane. Urumva ko umuntu ushobora kuba yarahamagaye Iribagiza ashobora kuba yagize gutya akamubeshya. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite kanga ibintu bigiye kurya kumwe? Navuga ko ino filime yacu kandi igiye kurya noneho ari ahantu udasanzwe. Mbabwira ko mbakunda cyane kandi boza ku mutima. Mwe mwakomeje kugenda mukanda subscribe, ndetse mwe mwakomeje kugenda mujye muri comment mukanyereka urukundo rwanyu, andi butarayikana nayo mugerageza uyikande, ubundi nkubwire ko ngukunda cyane kandi Imana iguhe umugisha n'amafaranga. Ciao ciao.